mukomere cyane mukunzi wanyu makonda garutse muri cyakiganiro amashimwe utumwa n'ibitekerezo ndaza gushyira kandi kantu kajyanye n'abapagasi ejo nababwiye mu kiganiro cyahise ibitekerezo bya makonda umupagasi we naje kumenya ibyo naje kumenya ko ari umupastori nawe ndaza kubahereza amakuru makeya ubundi dukomeze na mwanya mfite muri iki kiganiro ni ikinzana hano n'umwenda mfite abantu bitanga kugira ngo bagire icyo bafasha muri uru rugamba nkanguriye n'abandi bose abantu batuye muri Houston Texas impamvu bazivemo bazane imisanzu bagire icyo bakoze muri uru rugamba turimo ntabwo ari amagambo ntabwo ari mako bafasha barifasha ku giti cyabo kandi abatabikora barihima ntabwo bampima ariko urugamba n'ubundi barindiriye bazarurwana ndagira ngo mbwire abantu nshimire abantu muri Houston rero mpereye kumuntura naramubabwiye ni umuntu wa mbere rukumbi hari abandi nabo bari batanze imisanzu bayicishije ku bandi bantu ibyo nabyo ni byiza cyane nibakomeze nshimire abantu muri Dallas ndabashimiye cyane nshimira abantu bo muri Ohio muri Iowa abantu bo muri Canada abantu bo mu Rwanda abantu muri Sweden abantu bo muri mu Bwongereza mu Bufaransa mu Buholandi abantu bo mu Budage abantu bo mu Busuwisi abantu bo muri Australia bose ndabashimira abantu bari muri Gambia na Senegal abantu bari mu Rwanda ndabashimira bari Burundi no mu Bugande abantu bose bari kwitanga kugira ngo bagire ikintu bakora abo nibo bantu navuga ko bumva ku rugamba rurwabo n'abandi barabyumva wenda se izi nkumu zisakaze muzikwize hose kugira ngo urugamba rwihute ndashimira rero cyane umuntu uyu munsi umuntu mu mashini y'uyu munsi hariho umuntu ufite code 81756 NC ngira ngo yamaze kunyohereza code z'amafaranga kuri West Union hari undi muntu bita
undi muntu bita irindwi kabiri mirongo itandatu itanu gatanu zisi nawe yambwiye ko ashaka kohereza ubwo rero urumva ko ni ibintu byo kwishimira cyane ndagira ngo ngo abantu mbashimire kandi mbibutsa ko urugamba ni urwanyu ndagira ngo nongere nibutse abantu ko izi kode muzibike kuko izi kode niyo mazina yanyu izi kode ntabwo zisangirwa nongere mbisubiremo ntagiye kure rero ndagira ngo menyeshe abantu bose ko umuntu uri gushaka contact zanjye mwinjire muri ugiye kuri channel Marco Joker's ideas uzahabona hepfo muri description uzahabona ni contact zanjye nimero mpora mbabwira ni guteranya rimwe karindwi gatatu gatanu gatatu zero icyenda rimwe karindwi kabiri ukongera ukabona iyindi nimero nabisize hasi muri description kubura ko abambaza nimero zanjye bamaze kuba benshi cyane muri chat barambaza ngo nkeneye nimero za mako ndabinginze rero izi nimero mujye muzire bariya hasi muri description muzajya muzisangamo aho nazishyize indi nimero ni guteranya rimwe umunani gatandatu kabiri gatandatu rimwe kane gatatu zeru gatandatu ndagira ngo rwose nayagira umuntu wongera kumbaza izi nimero ikindi ndagira ngo menyeshe intore zose ko ntabwo siko dukora bumfite intore nyinshi cyane zabengutse mako yeah, hari n'abashaka kumbwira ngo mboherereze amabice ya bya bintu ibyo byose niko intore zikora ko zindiye mu yandi mazina ndagira ngo mbamenyeshe abantu bose mwakiye muntu yagwa muri iyi mitego ntabwo batezwe n'abanyarwanda bategwaga n'abaje bigiza abazungu urasaba ubusa bwa mako kugira ngo ubugire gute ubu maze iki igitangaza kirabwira rwose ndabinginze rero kugira ngo mukane mucane ku maso murebe kubera ko urugamba turimo ntabwo ari urugamba rworoshye urugamba turimo ntabwo ari urw'imikino urugamba turimo ni urwo kuvuga ukuri umuntu udashaka guhumuka ni akazi kiwe ubona ko ibintu ari sawa ari munangi nakomeze rwose yiryoherwe ariko umuntu uzi ko turwana ndetse ngira ngo ni imyuka mibi turwana nayo yihinduye abantu ibyo mubyitondere kuko ushobora kuba wazi uyu munsi ariko ejo ukazavuga ko wataye umwanya kwicuza rero n'ibintu biri mu kintu wagiriweho inama reka rero ntagiye kure reka mbagezeho reka mbasomere iri somo ariko ndabisomera wa wundi cya gisahiranda ejo nabwiye burya ngo ni igipasiteri nacyo ariko hano hari amagambo aboneka muri Matayo 23 umurongo 25 mbanze musomere kugira ngo niba bata niba ariyo nzira bahisemo n'abandi bose numvise bari mu Rwanda ngo basige bahanura bagira abaturage n'aba bose b'abapasiteri n'abapotre ndagira ngo mbabwire ijambo Matayo nzi ko bose ari abakristu niyo mpamvu ngomba kubabwira mu gikristu Matayo 23 umurongo 26 aragira ngo ole we ninyi waandishi na mafarisayo wanafiki kwa sababu ninyi husafisha upande wa nje wa kikombe na wasahani lakini upande wa ndani vimejaa vitu vilivyoporwa na mambo yenye kupita kiasi. Farisayo kipofu, kwanza safisha upande wa ndani wa kikombe na wasahani ili upande wake wa nje upate kuwa safi pia. Abana bafarisayo ngogoza ibikombe n'amasahani nyuma ariko imbere huzemo ibisahurano n'ibibi birenze bakazi bakatubwira twa tundi tugaragara inyuma imbere huzuyemo ibibi byinshi cyane byaboze byanutse bakasiga inyuma bakatwereka u Rwanda ruragendwa umuntu udashaka gukurikiza inzira urakanga nde wewe wa musaza we nabo bamutabazi bose ngo n'abapotre kandode ko nabona iri somo mu gitabo cyoroshye rongo 25 kugeza 26 reka ndebe haravuga gute muzabona ishyano banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe kuko musukura inyuma y'igikombe n'isahani ariko imbere byuzuye ubwambuzi no kudashyira mu gaciro ndabwira wa mupagasi cya gisahiranda n'abo ngabo bose ba potre wa mufarisayo w'impumyi we banza usukura imbere y'igikombe n'isahani kugira ngo n'inyuma habyo habe hasukuye
ntabwo mbizi sinzi ikintu navuga kubera ko abantu baraza kurata ibyiza ariko imbere na maraso n'imiborogo magereza bicwa bashimutwa ababyeyi bararira abana bipfacha gupfubye ubivuze wese agataha mu gihe mwarangiza ngo Rwanda bagendwa rumeze neza ngo kiriya gihe ntabwo ibikirimo ngirango zo n'impumyi za farisayo ntabwo ibikirimo babibona ariko kubera ko barishakira amafaranga ibindi byose ntabyo bashaka nabwo mbatinde rero mu bisanzwe muziko iki kiganiro amashimwe n'ibitekerezo byanyu ntabwo nkunda kugitindaho ariko kandi hari abantu hari abantu bambajije kuri wa mubyeyi ushaka gufasha wa mubyeyi ushaka gufasha abantu bafite ibazo baravuga batese uzafasha muri cyangwa gusa ese uzafasha mu gihugu gusa ese uzafasha kuki utafasha impunzi ko hari impunzi zimerewe nabi ariko icyo kibazo yarakivuze ko izo mpunzi je munyohereza amazina abantu bamaze kunyohereza amazina mwongere munyohereza amazina mwiyandikishe nzabaza noneho we akore selection kugira ngo noneho abantu tubamugezeho mwiyandikishe nitangazo mbahaye mwiyandikishe mugire vuba muyampereze amazina y'abantu bashaka gufatwa hasasa muri cyangugu hasasa abantu b'impunzi abo bantu rero munyohereza amazina kandi muziko amazina akenewe ni 20 ntabwo nshaka umuntu umpamagara ngo mako mba mfite byinshi mu by'ukuri munyihanganiye se agasuzuguro wewe andika unyandikire kuri izo nimero za telefone umbwire ati mako mfite ayo mazina ntabwo ugomba gutuma amazina y'imiryango 2-3 hitamo umuryango umwe unyoherereze noneho jewe nzamwoherereza noneho akore sondage noneho arebe uburyo yafasha ariko izo mpunzi nazo zidasigaye izo mpunzi zibabaye ndumva rero nta kindi kintu nakora nubwo mwakoreza amazina ijana hari igihe wabona se umushinga wagutse udafashijwe uyu munsi ejo akazafashwa niko bigenda none rero ndatinze kandi ntagiye kure hari abandi bantu bari kwihindura abanyamahanga abantu bari kwihindura abanyamahanga ngo ba Mozambique babahehe bantu b'Iburayi mwitonde abantu buri mu Bufaransa mwitonde hari abasirikari bari kubandikira babwira ngo ngo bashaka ngo ubushuti bashaka ibiki mwitonde mwinjiriwe ibyo nimutabimenya n'akazi kanyu amabandi yabageze mu kindi ntimukarebe kuri WhatsApp gusa ngo umuntu ari he mujye mwiga kumenya uko umuntu akontrola inimero ya telefone hantiri mujye muhereza Freemana barebere barebere ngo iyi telefone iri hehe kuri WhatsApp ko umuntu ashobora gukoresha WhatsApp yo mu Rwanda yicaye hano muri St. Texas umuntu ashobora gukoresha WhatsApp yano muri Amerika yibereye mu Rwanda mushaka gukoresha WhatsApp yo muri Mozambique yibereye mu France abantu mu France no mu Bubiligi mwitonde kuko ibyo ngibyo ntabyo muzi abamaze kumenya ni bakiye cyane muri Amerika simbezi niba bihari ariko ndahamya ko sinzi ububandi yabakoresheje ariko impumyi naho zirahari mukomere cyane rero umukunzi wanyu makore kambasezere mbasigana aka karirimbo k'abapagasi bigize abapasiteri kamako kamakore kankarere ubundi nkabazanire musigare mukumva abapagasi abakozi b'Imana ntaro tukibona tubona abapagasi bari gukorera umuntu umwe abapagasi bapagasi rwose mwitonda abapagasi batugezemo mugomba kwitonda cyane Thank you.
n'agahinda bameze nk'amatungo aragijwe ibibando ifunguro ryabo nimera nshagahinda